Salama kapo. Yo yo yo, none ni fresh. Uri kubona Emma, uri kubona njye ndashaka ko tuba star, tukamamara byatari, siko tukajya dushyira utuntu kuri YouTube, tukamamara, tukaba n'abasitari nka Banyagasira. Urabona ko Banyagasira urababona? Ndababona. Hey, ndabarumva. Noneho ubwo ngubwo biradusaba iki kugira ngo tubashe kuba abasitari? Ndumva. Reba natwe abantu duturuka mu kajagari byatari, ariko akoze byatuza kwamamara mwana. Eh? Kwamamara ubundi bisaba iki? Nicyo mbazanye. Yeah. Kwamamara bisaba Bisaba iki? Bisa bibanza bigahera ku bitekerezo, sigo? Noneho wamara kubona ibitekerezo, noneho ugahita ushaka abaki, abagufasha, abagusapotinga, sibyo? Noneho twebwe reka dushaka umuntu adusapotinga. We ako hari umuntu nabonye ejo bundi ushobora kubidufashamo, sigo? Afite akagare k'isonga. We man, we munyotsi satani man, uze wumve. Twe turashaka kujya i Kigali, urumva, ariko nta kuntu twagerayo, siko? Nta kuntu twagerayo, kandi turashaka kujya i Kigali kugira ngo dukineho gakomeye, siko? Dusapotinge man, dufashe ko twagura n'ikintu wa musigaye tumaze kugafata, siko? Hey. Kugira ngo mugerege ndabafata, mbatware mbageze. Twese ubundi wigeze utwaraho umuntu ujya i Kigali ra? Ubundi sha turakatsindwa. Fata turebe ngo ubundi zigare. Guriya muntu murabona yaduhekara atakase urutugu. Urabona yatugeze igare. N'umuntu nari nizeye. Ntabyiwe, ntabyiwe rwose. Ntabyiwe kabisa. Uyu nguyu nari nizeye yuko yatugezayo. Ubwo ubundi man, wowe ujya kunyanga, ubundi warizeye gutwara igare, ubwo ngo kujyana we birakunaniye. Ubundi ni hehe mukorera perime y'amagare? Manze mutubwire. Nta mpande y'umuba w'imiswa. Twajyanayo. Uba tujyana i Kigali. Ubwo hari umuniga dushaka ko atujyana, uwo bita Nyagisi. Eh, we Nyagisi, uno man tujyana man i Kigali. Nuko urimo urashishura izina ry'abandi, ariko ntibakumenye. Bagufashe ba Nyagisi. Kubita ibintu by'ibiki. Ibintu bya bintu nyine urabizi, muri iki gihe nta muntu ugikorana mu ntoki rwose, ariko nyine kwiyemera biba. Eh, mwa Nyonzi, man, we turakwizeye kabisa, uzatugezaho kabisa. Igira hino. Ntureba. Ariko gushaka kwicomokera hese mame. Aya man, n'abana bagikora mu ntoki kugira ngo ndibugukore. Wowe ki- Ubwo ureka mubwire, urumva ka bidashaka ko tugeza hehe? Kigali. Yaryoheje. Uzaba akadage wowe, uzamamara ryari? Yewe, ahubwo nambaye se hasi, urabona mani, ubwo atari ubusitani, urabona atari geshere zose. Ni amadage mwese aka kanya kuva twavuga ntabwo umaze Twe kugera. mani, twe twatatukurangiye, twe twarabambaye gasize. Wowe turatumaho umunyonzi ukaza unanuka. Wowe n'utwaza ibintu byinshi, urumva, wowe Mbwira n'utwaza ibintu igiciro dushaka rero nyine. Oya, wowe uratugezayo. Rero nangahe se basi? Eh, ni 5000. Ayayayayayayaya, reka desa zonyine, desa zacu uratugeza. Ariko uziko no mu rugo tutanga ubushiramani, ubwo ubwo se desi urumva uzamara Mani, twe tugiye ngo wajye dutaza utundi tukaryana. Yamureke. Fata mani, uri mu karitasi mani, Muzane we, muzane, muzane. mani mu karitasi. Yaringa. Kumani, wapfa n'umutima.